Yego. Uri nde urahagana he? Jean Sauveur mu Mutara. Jean Sauveur mu Mutara. Igitekerezo cyawe? Birakwiye ko bashyiraho komisiyo z'ubutabera n'amahoro. Birakwiye ko bashyiraho komisiyo ishinzwe gukurikirana inyubako ya Kiliziya. Cyangwa la karite, ndako nabyita. Yego. Contrôle de qualité. Contrôle de qualité. Kuko araho ugera ugasanga hakize ukibazo se abapadiri baba bakora iki, afite indi mishinga babamo, kuko ugasanga isa nabi, amakaro yaramenetse, bahanyura mu gitondo na nimugoroba bajya gusoma misa, ukibaza aba bantu hanyuze rwose nubwo bavuga ngo baba ngo barafunze, ariko mu by'ukuri ukaba usanga atari arimo kuvuga ngo haba kurengera. Rwose nari ngiro natanga, ariko rwose si byiza. Ariko tunibuka ko burya Kiliziya atari ya padiri, ubwo Kiliziya ni iy'abakristu. Washinzwe iki? Yego ni umuhuzabikorwa, ariko nanone ntabwo yaharirwa ivomo wenyine. Zitukwamo buriya ni ukuvuga atanze imirongo nko kuvuga ngo gusana. Buriya abakristu akenshi igihe kirekire twavuga ko bahabwa umurongo na padiri. Yego. Kuko nubwo abari hari abo bafite amazu yabo bagenda bakajyamo, yego, ariko hari ibyo bitanga gutanga imirongo migari, ibo bibonye ntabwo birimo kubibona, hari nk'aho maritse kujya gusenya nisanga amakaro yabonye atarenze amakaro ane, ese umuntu ntahabona ntahanyura. Urakoze cyane Padiri Vedase, aragusubiza rwose, murakoze cyane. Nibashyireho quality control kuvuga ngo Kiliziya uko ibibazo y'Imana batanga umurongo ibisanira gusanga abantu bita ku iterambere rya iterambere rindi ryiza n'amafaranga. Yego. Kandi ho nzitira mu mubiri muzima. Ye, murakoze cyane. Ugasanga abantu barimo barubaka sare Kiliziya asa nabi, kubera se mu by'ukuri ko bafunze Kiliziya sare ikaba iri aho ngaho, ubwo ikiza ni ikihe? Murakoze cyane, arahari rwose umunyamabanga mukuru w'inama y'Episkopi Gatolika mu Rwanda, aragusubiza. Ya kontrol ya Kiliziya, isuku, imiterere n'ibiki byose. Yego. Aha, katurebe ko twakwakira undi ku murongo wa telefone, ndabona bari batangiye guhamagara. Aha ndamubonye. Patrice Tivaro. Oui. Yego. Na ogera forime. Allô? Katugerageze turebe turebe niba twamu. Yego. Niko mugo kanse frame. Yego frame. Abantu ya muri paruwasi katedra ya Kibungo. Ye. Afite ikibazo ngirango mbaze. Umunyamabanga mukuru wa Conference Episcopale di Rwanda. Ni ikibazo aho umubi mukristu gatolika agira ati ishyaka mfitiye ingoro nyagasani rirampamaranya. Yego. Kandi niyo ntego ya buri mukristu. Mukabona rero Kiliziya ko nyagasani Yezu ari entronize muri tabernakuru uko zifungwa, twavuga ko nyagasani akomeza kwigunga kandi tumukeneyeho umuramuko. Uko iminsi ishira umukristu ubushobozi bukazakendera kuri rya shyaka dufitiye ingoro nyagasani riduharanya zizubakwa gute kugira ngo ibikenewe n'imbaraga zo kugira ngo ibyo bikorwa remezo birimo Kiliziya, amasantrale, amasikirisare ashobore kuba zakubakwa kugeza igihe imiryango ikingura buri mukristu wese umuyoboke wa Kiliziya Gatolika akaba yagana izo nyubako. Murakoze cyane.
Yee urakoze cyane turi kumwe padiri ariko nawe nk'umukristo wari ukwiriye kuba wegera padiri ukamubaza uti uruhare rwanjye ni uruhe kugira ngo kiliziya yacu ifungurwe turabibaza ariko ukurikije yuko dusa nkaho turi mu majune y'ibibazo twibaza muri wese n'ubushobozi yego urumva aho abadi sound proof aha ani bintu usanga kandi niba afite uburemere bw'ingengo y'imari ishobora gusaba buri mukristo cyangwa wesaba paruwase diyoseze kubyikuramo ugasanga ari ibintu bisaba izo za paratoneri rimwe na rimwe ugasanga ari ibintu ushobora kuzasaba igihe kirekire kandi ari nako bigenda bidindiza ikenurabushyo kw'imyemerere ya buri mukristo naho bizatwara umwanya muremure ku bijyanye nk'uko aho twari tugeze hari heza ariko noneho uko inyubako zigenda zisa nkaho zitinda gufungura kandi noneho n'amikoro ya buri mukristo basa nkaho batabona icyerekezo cyo kugira ngo tuzashobore gukemura ikibazo murakoze cyane Frey muri diocese ya Kibungo Padiri Vedaste Kayisabe turi kumwe araza kugufasha rwose